Ashira ha ahanga. Arikumva? No. Utwo tuntu ngidushira ako nyine yabwo ngumva hari ya mbere hari ya kabiri hari ya gatatu hari ya kane. Hari akushira amahanga bigatuma nyine ugira noneho nyine rwo ngo ahita mbwira tuvugana ngo njyewe mfite inzu ya miliyoni 37 I Masaka. Ndavuga ati really? Wow. Ngo ubu tuvugana kano kanya ntunde twicaranye hano. Nagiye kumva numva barambwiye ngo none se ngo urishyura kashi cyane kuri telefone. Nishyura iki se? Ngo nese si uhisemo kuri miliyoni 1,500,000. Mana iyo ntimuzabikore kuko abateka mutwe bareze. Ibaze ko barambwiye ngo ninishyure miliyoni 1,500,000. Hello, hi, beautiful people. Mumeze gute? Nizeye ko mumeze neza cyane. Nkuko muri kubibona nanjye meze neza. Ndashima Imana. Nyagasana akomeje kundinda. Namwe nizere ko muhora Imana akomeje kubana namwe ku bantu mumeze neza tuba tugomba gushima Imana mu gihe ibintu bimeze neza bya bitana meze neza tugashima Imana kuko mu Gifaransa baravuga ngo c'est la vie bivuze ngo n'ubuzima it's life tuba tugomba nyine n'ubuzima tuba tugomba kubamo sibyo tuba tugomba nyine gushima Imana mu byiza no mu bibi tukanayisaba tukanayishima nyine byose kano kanya rero nge ndashima Imana kuko nyiri muzima nyiri guhumeka meze neza ntago ndwaye nta kibazo mfite ndikumva nishimye ariko hagati aho nongeye kuba ikaze mu muryango mugari uwera Judy Family cyangwa Judy TV Show you know the vibe So, reka nongere mbahe ikaze nyine ku bantu mukomeje kunkurikira ku bantu mukunda Judy Imana ibahereze umugisha. Niba ari ubwa mbere tugiye kubana, ntibagirwe gukora subscribe kugira ngo hatazajya hagira video yanjye n'imwe igucika. So, abantu bamaze iminsi ari kumbwira Judy turagukumbuye, twarakubuze. Mbese nyine usibye kukubona wenda muri Papa Judy cyangwa se mu bindi biganiro, wowe ntago uherutse kuduha story cyangwa se ngo utubwire what's going on. Wagwan n'impamvu rero nicaye hano nje kubabwira wagwan abantu batazi wagwan isobanuye ngo what's going on so nge nari mbakumbuye n'impamvu muri kumva nyine mfite utugambo twinshi ariko hagati aho hari na comment nabonye abantu bari kumbwira ngo murashaka nzababwire ngo Judy ni muntu ki Judy akunda iki, Judy yanga iki. Nyine mbese muri rusange Judy ni muntu ki. Nibyo bintu binyicaje hano. Ariko si byo byonyine. Ngiye kubabwira n'ibindi bintu byambabaje. Murabizi ngiye nawo ndakabati. Mbona mbabaje ndabivuga, nimuna nshimishije ndabivuga. Ariko impamvu inyicaje hano ntagaruko wenda umuntu yaje wenda ngo mvuge ngo arambabaje cyane wapi. Ahubwo ni ibintu byabaye ngira ngo mbasangize nawe nibikubaho nyine uzamenye ukuntu byitwara mu sibyo. So no kuvuga ngo Judy ni iki rero Judy ni umukobwa ushima Imana n'igihugu wishimye ukunda kurya no gusenga harya ikindi kintu nkunda ni iki nkunda kurya nkunda gusenga aha ikindi kintu nkunda ni iki we nkunda no koga abantu bashaka ko nzakorera video ndi koga hano hepfo muri piscine mumbwire muri comment se murabishaka koko noga nk'agafi ngo fyu so rero reka njye mbabwize ukuri nyine impamvu ya mbere itumye nicaye hano hashize nk'icyumweru cyangwa ibyumweru bibiri abantu baranyandikiye kuri Instagram yanjye nyine murabizi abantu dukoresha imbuga cyane akasaba dukora cyane no kwamamaza noneho umuntu aranyandikira nyine arambwira Judy ndagukunda ndagufana ndagukurikirana ariko by'umwihariko hari company mfite nkorana nayo dushaka kwamamaza dushaka ko abantu bamenya bibaye byiza nyine wamana imiho zawe uri kumva nimeho ndazimuheza kuko urumva akaba ari akazi of course nago wakimana niyo nago wakanga gutanga nimero mu kazi sibyo noneho mbaza ngo byagenze gute nimero sinzitanze
barambira dukora ibintu bijyanye n'ubwiza, ibintu bijyanye n'amavuta y'abakobwa, ibintu bijyanye nyine na beauty muri make, sibyo? No, ndavuga okay ni byiza. Ubwo ngubwo mubaze kintu se nekereza nyina ko kanya naravuze toke. No. Niba company ari ijyanye n'ubwiza, amavuta biki byose, judi nkaba ndaha nisiga Baby Johnson igikotori, wasanga ngiye kubona amavuta meza nyine nange zahita ngira keza, nyine ngira ngo keza ngavuga ati wow, amavuta ndi kwamamaza ni aya ngaya. Uri kumva? Nyine numva ndishimye ndavuga ati byaba ari byiza kuko urumva hari nk'ibintu nyine wamamaza ukabona ni sawa. Cyane ko namamaza mumena akazi ko kwamamaza mbamamarize. Noneho hashize mbere y'iminsi itatu, kuri uyu munsi nicaye hano. Mbere y'iminsi itatu ubwo ngubwo n'umunsi uri ku wa gatatu, byari ku wa mbere. Ku wa mbere imvura yaraguye mwese murabizi. So banyandikiye ku cyumweru barambwira ku wa mbere naboneka uzaza, ndavuga okay ku wa mbere nzaza mbasure kuri kampani yanyu aho mukorera, noneho nyine tuganire. Gusa narababazaga kuri telefone se bimeze bite, mwansobanurire kuri telefone nkaza mfite amakuru yuzuye. Nga rero ibyiza nuko waza tukaguza na bosi mukaganira, wenda kuriye n'amafaranga kuno muzakorana, ibintu bimwe na bimwe nyine bakanagusobanurira byimbitse. Nanjye ndavuga ati eh wow, ibi bintu ni byiza. Ariko nyine hari n'amavuta abakobwa bisiga ukabona ni sawa, umukobwa arasa neza, ibintu nyine bijyanye na beauty. Bati shirawe ujye umugurira amavuta. Shiraza ujye umugurira amavuta yo kwisiga nyabu. Uri kumva? Noneho nyine ubwo ngubwo kwa mbere imvura iguye sinabona ukuntu njyayo. Mbuze ukuntu njyayo, urumva imvura yaraguye kandi hari n'utundi tunashakaga gukora. Ndabwira rero ku wa kabiri mfite akazi, reka nzace mu gitondo ngiye mu kazi, sibyo sawa? Kwa kabiri mu gitondo biba birageze. Ariko ubwo ngubwo mbabwira ngo reka nzace ku wa kabiri, barambwiye se ko imvura ari ya mu gitondo, ntago saa saba saa munani waza kuboneka ukaza ku kazi nka 30 minutes cyangwa se nyine igihe gitoya. Ndabwira rero wapi, amasaha ari kunyorohera n'aya mu gitondo, ariko niba bidakunze reka nzaze ejo mu gitondo kandi munyihanganire, sibyo? Baranyihanganiye. Noneho ubwo ngubwo ku wa kabiri birageze mu gitondo. Mu gitondo njya kuri company ndabahamagara nyine bakorera, si umuvuge we kadeka kwavuga. Noneho ndagenda nyine ngezeyo, ubwo ngubwo wari wamamagaye turahura, netwe turi kuvugana kuri telefone, ndangira neza ampuza na bosi we. Mbega company bafite amafaranga, yeah! Uziko noneho njye narebye kuri red card yanjye ndavuga aya mafaranga ngiye kugenda mbanze neditinge ngire nka miliyoni nk'ijana. Bitewe n'amafaranga nyine bari bambwiye bakorera cyangwa se nyine binjiza bari kunsobanurira. Noneho ubwo ngubwo ikintu cyabaye baransobanurira, banyereka harya ubwo ni type ya mbere, ya kabiri, ya gatatu n'iya kane. Baransobanurira iyi ngiyi ni utuntu nyine ngo barambwiye ngo tuba tumeze nk'utu poudre bashyira aha ngaha. Ari kumva? Noneho utwo tuntu ngo dushyire ako nyine ubwo ngumva, hari iya mbere, hari iya kabiri, hari n'iya gatatu, hari n'iya kane, hari ako ushyiramo aha ngaha bigatuma nyine ugira skin nziza isa neza, nyine uruhu rwawe rukaba rutoshye. Noneho barambwiye ngo nk'uko ungana ku myaka yawe, wenda tutazi ariko wenda itari myinshi itari na mikeya, ushobora no kugira imyaka 30, 40, 50 ukimeze gutya. I was like what the fuck, imyaka 30 ngana gutya, ndavuga wow, ni byiza. Ubwo ngubwo hakaba hari ya kabiri, hari ya gatatu, hari ya kane, nyine hari ituma nyine ugira baby face nyine ugaragara nyine nabyita gute we, ituma nyine ugaragara nk'umwana nyine baby face, sibyo? Noneho hakaba nituma nyine utishima abantu bagira nyine uruhu rutari rwiza, ugasanga nyine agira utuntu tw'uduheri mu maso, ugasanga amavuta yaramunaniye, nta mavuta aba atagerageje na kintu cyose kibaho nyine cyo kwisiga amaso atakoze, cyangwa se no ku maboko ahantu hose nyine
rero bakaba afite utundi natwe nyine ushyira hangaha munsi y'ururimi nyine tugatuma tukurinda ibyo biheri tukurinda skin idasa neza ugahora usa neza nyine ifite uruhu rutoshye noneho ubwo type ya mbere ya kabiri na gatatu n'iya kane ubwo zikubiye muri ze byiri mbabwiye hari ubu nyine ukomeza ugaragara nk'umwana nyine utagaragara ko ukuze cyane hakaba nituma nyine ugira baby face nyine ituma utagira ibiheri mu maso nyine ubusa neza so ubwo ya gatatu n'iya kane ku bantu badakunda ibintu biryohereye ku bantu badakunda ibintu bihumura ku bantu nyine badakunda ikintu kimwe gifite test ubwo ngubwo nyine ubwo iya mbere iyo kugira baby face cyangwa se yo kugaragara kuguma nyine ugaragara nk'umwana hari ihumura nka shokola ngo hakaba n'indi nyine isanzwe hakaba iki ntabwo ndi kuvuga amazina yazo uri kumva nyine ngo hakaba n'izo nyine ngo abantu batwite nyine bansobanurira ibintu byinshi uri kumva mukunsanurira ibintu byinshi ndababwira ati wow ni byiza none se murashaka ko dukorana gute bimeze gute mubwiye ku kintu kigenda ukuntu tuzakorana kuko n'ubundi nari ndi kwihuta amasaha agiye mu kazi amasaha yagiye bati usetse iki uri kumva noneho nyine ubwo ngubwo baransobanura bamaze kunsobanurira bambwira ko ari network bakorera online noneho ngo bigasaba ko uzana umuntu uwo muntu uzanye akaza n'undi umuzanye nawe akaza n'undi noneho wowe ugahembwa so izo product ngo zera ku mafaranga 189 niko bambwiye hakaba 120 hakaba iya 800 hakaba n'iya 1,500,000 noneho barambwira rero uhitamo iyo wumva nyine wagendera uko bafite application udownloadinga ugahita loginga in noneho ugahita uhitamo type imwe wahisemo nyine wakoresha ndababwira ati wow ni byiza bakubite n'ukuntu nyine bansobanuriye bamaye ubusobanuro bw'ukuntu nyine bikora nsanga nyine uhisemo iyo ya 180 wakwinjiza 120 uhisemo 120 wakinjiza 400 uhisemo iyo 800 wakwinjiza 600 uhisemo iyo ya 1,500,000 wakoramo 800 uri kumva noneho ndavuga ati wati ibintu ni ubusazi ntabwo biba none se kampani njye nzaza nkamera nk'umuntu uri kwikorera nyine numva biracanganya ukuntu ariko ndabasobanuza nyine noneho bamaze kunsobanurira ibintu byose nabasobanuje nari mfite ibibazo byinshi byo kubabaza ntambabaza rero njye ndashaka kutugane ku kintu cy'ukuntu tugiye gukorana ndi kwihuta mbaza ngo bose aho yambwiye ngo iki abatangiye arabanza arambaza ngise ngo Judy ukurikirwa n'abantu bangaye ndamwereka 87,000 kuri IG noneho ahita mbwira ati abo bantu ngiye mpita mbabonamo amafaranga oh my god 87,000 by'amafaranga yahise abibonamo amafaranga ariko kumva mwarambwira ati aba bantu ni benshi ku buryo nyine baguhindurira ubuzima nyine nyine bitewe na nuzana n'ukuntu ukoresheje ngo telefone yawe uri kumva noneho ndamubwira rero nta bafurowazi nyine baragufunga bitewe n'ibyo uri kubahereza urumva nanone abo ntabwo wagukurikira nta bintu uri kubahereza n'undi muntu agukurikira bitewe n'ibintu abona uri kugira gute uri kumuhereza noneho iki ni kintu nahita mbaza ngo none se hari inzozi ufite nyine wumva ushaka kugeraho ndamubwira ati cyane se umuntu udafite inzozi mpamvu mbyuka nkajya mu kazi nuko kamera izimye yego kamera zimye uri kumva ndamubwira impamvu mbyuka nkajya mu kazi nuko nyine mfite ikintu nshaka kugeraho cyangwa nshaka kuzigezaho mu myaka iri imbere noneho arambaza ngo none se inzozi zawe ni izihe uri kumva ndamubwira sha inzozi zanjye rero nuko byuza nko mu myaka 5 nzaba nujuje nk'akageretse uri kumva araseka arambwira ati wow ngo tuvugana rero ngende umusore ubu tuvugana ngende umusore uri kumva ntago wenda wamenya imyaka mfite ariko nyine ndi mukuru wenda impamvu nshobora kugaragara nk'umwana cyangwa se impamvu nyine ngaragara nk'umuntu utari mukuru cyane ni ukubera izi product uri kumva mbwato wow arambaza ngo wanyekere nk'imyaka ingahe ni nka vensenke cyangwa ntago mbizi ahita ambwira nyine arambwira utuntu twinshi
mbwira ukuntu yize ukuntu yabayeho ibyo amaze kugeraho ambwira ukuntu ngo yabaye umwarimu ngo akabivamo ngo yigishije muri kaminuza atarize kaminuza ariko nyine hari abantu nyine bafite ubwenge ariko nyine ako kantu ubu ngubu nica nirwo ngatekereje ukuntu yambwiye ko yabaye umwarimu muri kaminuza kandi yarambwiye ko atigeze yiga kaminuza we ubundi ubwo ntiyambeshye uri kumva noneho ubwo nyine ukuntu byagenze nyuma arambwira ngo ufite izenzo zinda zimubwira nyine ko mu myaka itanu nzanujuje nk'inzu cyangwa se kageretse bitewe n'umugisha Imana izabihereza noneho nyine rwangwa ahita ambwira ati tuvugana ngo njyewe mfite inzu ya miliyoni 37 I Masaka ndavuga ati really wow ngo ubu tuvugana kano kanya ntunde twicaranye hano mfite n'imodoka iparitse hanze hari muri parking uvuga ati wow that's nice ngati rero ngiye ngubu rebo hano nabaye umwarimu Kigali parent impu umwarimu ngo UK ngari kubyo byose narebye nsanga amafaranga bari kumereza ku kwezi 1300 ngahe ntabwo biri kuvamo mita nkatira akazi nza hano muri business irimo amafaranga amba se Judy ukora iki nambwira ati rero ngiye ndikorera ukora ibikize mvuga ati nkora ibi nyine byose ngo murabizi ndamubwira ngati eh wow kwikorera ni byiza ngariko ni business ni nziza cyane kuko irimo amafaranga atano ikintu winjiza ngo ikintu uzana umuntu umwe uzana abantu babiri ubwo ni left and right ubwo ngubwo abo bantu nabo bazana abandi n'abandi bazana abandi bajye bazana ku ruhande n'uwo wazanya akaza n'undi azanya akaza n'undi uri kumva ngo amafaranga yose ngakaza akujyaho nyine uri kumva ndavuga ati ni byiza noneho nyine ahita mbwira tuzi inzozi ngiye mfite ngo tuvugana ndi gusevinga kuko amafaranga yose yari yateranyije dusanga ku mwaka ni 300,000 ku mwaka ni amafaranga 100,000,000 ku mwaka ni amafaranga miliyoni nesa miliyoni atache mu 100 ku mwaka ni amafaranga 300,000 hafi 400 hafi 500 I was like what nese muriba sorry no yine bakubwira uri nyine tu ibyo bintu nyine birimo amafaranga ariko n'umundi arimo uri kumva ubwo ndagira ngo nyine ngiye nembabwira ikintu process zose zagenze wumvisha ari byiza wabikora mu fitari sawa wabireka uri kumva noneho nyine ubwo ngubwo nsanga ni menshi ahita mbwira tungu ngiye mfite inzozi zo kugura inzu ntago nzabuka nzayigura Nyarutarama anyereka inzu nziza nanjye ubwanjye ntarabona n'amaso yanjye ahita ati nk'aba bantu bose nyine bari hano dukorana iyi ngibwo yari parking mu gihe tujya kuganira nko mu rugo twa twicaye nka hariya ubwo ngatuza ari nk'udutere two hanze nyine twajye kuganiriramo parking iri hariya ubwo n'ahantu mu rugo hari haraga piscine umuntu ukeneye kuruhuka nyine agenda akajya mu mazi nyine utuntu twinshi anyereka arambwira ngo iyo nzu azayigura 270,000,000 uri kumva ahita anyereka imodoka ashaka kugura ngo ni 220,000 ahita ambwira ati rero nyuma y'ibi byose nimara kuzana umugore nkamuterekamo nzagenda ngo hariya I Kanombe ku kibuga hari hoteli iyo ntago nyibuka narwo ndi wivuga izina nziza nyine yari yinyeretse ngi hoteli nzahita nyigura oh my god aza tugura hoteli ubwo ngubwo nyine aho ngaho yari ari kumbwira inzozi ziwe uri kumva noneho nyuma ndavuga ni wow ndi kumva ari byiza izi business zirimo amafaranga kabisa noneho barambwa none se wowe wahisemo iyihe muri za tepu twakubwiye hejuru iyo waheraho ndabwira rero mwebwe inkano bimenyereye mu mitirimo iyo naheraho barambwira ati iyi ngiyi ya 150,000 niyo nziza noneho mpita mbwira nese murashaka ko dukorana nk'abamamariza cyangwa murashaka ko mba umu membership wanyu barambwira ati wabaye umu memba byaba ari sawa ariko turashaka ko natwamamariza uri kumva gusa uruhare runini nyine numvaga ari ukubabera umu memba bitewe n'ukuntu nyine babimbwiraga uri kumva muri ako kanya nkicaye imana barambwiye ngo turaganira iminota itarenze n'iminota 10 uri kumva ubwo ngubwo muri iminota itarenze 10 yuuu nagiye kumva mva barambwiye ngo none se ngo urishyura kashi cyane kuri telefone nishyura iki se ngo nese si uhisemo kuri 150,000 mpita mbwira shamu miliyoni 150,000 ngiye nyishyure none se mwabamagaye ngo mbamamarize cyangwa mwabamagaye ngo mumbwire ibikorwa byanyu byiza mbagurire mbateze imbere ngo nyine ngo turashaka kutwamamariza ngo ariko abantu mu membe bacu kugira ngo nujya kwamamaza ibikorwa byacu
uzaye ugenda nyine uvuga ibyiza byabyo ndabuga rero niba mushaka ko nkorana namwe ni mwebwe munyeneye ntago ari njye bakeneye kandi kuko niko byari meze kuko product zawo nago nari nzizi nakenye cyane nari mbizi nana kandi usene mbifiteho cyane kwenda kuvuga ngo okay izo product zawo yego ni nzizi ariko umuntu yazikoresha sava ariko nta bihera mfite nise mwebwe muzari bihera mfite mvuga ngo ngiye kwirukana ibihera ku mubiri wanjye mu maso yanjye oya kandi ukuntu ngaragara sina oya kandi ke kubivuga nako nari mbivuze muri kumva ngo nishyure miliyoni 1,500,000 can you imagine umuntu aramamagaye ngo ngiye mwamamarize ari kunsaba amafaranga I was like what the heck nishyure amafaranga miliyoni 1,500,000 kugira ngo mpamamarize muri bumwe mu mafaranga asageze na miliyoni 2 wow ikintu nakoze murakizi amasari yamfashe nicaye ngiye mu kazi ndivuga se none umana yanjye aha hantu ndava gute eh ibaze we nuzi aha hantu ndava gute umuntu cyambere yakwandikiye yakwinginze ko narabwiye hashize like 2 weeks banyandikira ngo ati waje tugakorana please we beg you no hajye ngo nishyire 1,500,000 none ikintu kirenze kuri telefone yanjye amafaranga yarano yarayo yaranasekira usiye ko ndwara afite rana abahereza nari nifite itike yonyine injyana mu kazi ninyuwe ahubwo ngo nishyire 1,500,000 I was like wow. Niyo ngana magana 5. Kumutima ndavuga ati rero ahantu naje nitegeye ntwite itike yange. Y'amafaranga ubwo ngubwo ni 1k. Ntwite igihumbi cyanje. Ntwite igihumbi cyanje nari kugenda ngakuramo ibiranga birya nkishima ngiye kureba abantu bari kumwe ngo nishye 1,500,000 ari bo bankeneye. Can you imagine? Mita mbabwira ngo rero muzi nibindi. Nimwumva muri serie mukeneye ko dukorana muzamamagare. Mesamuguruka ndigendera muzi byakurikiye maze kugenda ndasohoka mfata moto nigira mu kazi nigira mu kazi maze mu minota 10 harimo umukobwa umwe dukorana arebye kuri stati kumbe nayo nyine na ngo hari abantu nyine bari baramutetseho umutwe abo bantu bamutetseho umutwe abona nyine nyine we bamutekaho umutwe baragiye n'umbwira ngo ngwino tuguha akazi bigende gutya ngo wakwiteza imbere uri umwana w'umukobwa hari utuntu twinshi ngo wasatwa guteza imbere ariko wenda we muri icyo gihe bamubwiye imbere yaho kuko we ntabwo bamuciye muri 80 ahubwo bamuciye 70 agiye kubona abantu batatu bose bampostinze ngo hello guys ngo mudufashe ngo twakire Judy ngo Miss Judy tumwakire ngo nawe ya joininze ndavuga oh my god kumbe nuko ibintu bimeze hashize akanya ngiye kubona mbona mukuru wanjye arahamagaye ngase ibintu ndi kubona aba bateka mutwe ko man ejo nagize umunsi mubi nadashaka no gutekerezaho ngo mudufashe twakire Judy ubwo ngubwo ngo hari umwe muri bo yafashe amafuta nyine ngo ahita yashyira muri group bose uko ari group y'abateka mitwe mbakorera ahantu hameze gute office nziza amamashini meza bambaye neza udusuti ewan wow bari ukavuga ati wow murasa neza wagira ngo bakora mu biro biri serie baramposting bampostinze nahamagawe nka nimero 10 zimbwira ngo se kutubona abateka mitwe bagupostinze abo bantu n'abateka mitwe bagupostinze bashaka gukuramo amafaranga niba yakwaka subyemere ngo nabateka mutwe muri kumva noneho ndavuga ni oh my god aho nabereye noneho ndasebye abateka ibaze ko wanyakire muri gupfe abateka mutwe Mwanda fashe twakire Miss Judy. Nano ukuru rwose ku gatete wagashiragaho ka Miss Judy niko kari karenze. Ara kamugara se aho bateka muzwe ko wagupostinze waba joininze. Man, ejo nagize umunsi mubi ntago mwabyumva. Nano ahubwo ngo ikintu cyabaye nahisemo magara wa wundi wanjyanye ndamubwira rero nkuko wabimenye nkuko wabibonye naje twavuganye mwambwiye ibintu byukora rwose ni byiza nabishimye. Ariko ntago tugeze tuvugana uburyo tuzakoranamo. Niyo mvuga nagira ngo rero mbisegureho mu byubahiro byanyu amafoto yanjye mugende muyasibe muyakure muri zira groupe zanyu. Mbaza ngo yansubije nguke. Arambwira rero ubu ngubu tuvugana ntago nabona ukuntu mbabwira ngo bayasibe. Kuyasiba ntago byakunda. Ndavuga ati oh my god. Urubwa rurambera koko.
mba narasebye ndavuga noneho ikintu ngiye gukora ndabona ntacyo nzi mbaza uwo musista dukora ndavuga abantu bose bampostinze hera ruhande mu nimero zabo sha guys mureke mbabwire nukuri ni ibintu byinshi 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 navuga kuko umunsi ejo mbe umunsi mubi handi nicaga vuga ati eh wow aze biratangaje gusa nyine ikimpamvu itumye nkora iyi video nukugira ngo nyine mbabwire ko abateka mutwe barahari kandi bareze nizo business bakora nuhura n'umuteka mutwe wa muntu ukwizeza ibitangaza wa muntu uvuga ko akorera miliyoni mu gihe kijyanye n'ukwezi cyangwa amezi angahe muri make wifite akazi ka 200,000 ku kwezi kandi urya ukanywa nta kintu kagutwaye please don't do that man je ntimuzabikore kuko abateka mutwe bareze ibaze ko bari bambwiye ngo ni nishyire miliyoni 1,500,000 ndavuga ati muri abasazi timolad mane nukuri ku imana nge nshimye imana yankuye aho hantu muri abo bateka mitwe nubwo bampostinze ubuhari abantu bagize ngo ndi umuteka mitwe nukuri niwe warabonye no bampostinze ntago ndi umuteka mitwe nta nubwo ndi muri ya team yabo gusa nyine nanjye byarambabaje ukuntu bampostinze ntago ari ikintu cyiza habe na gatoya ngira ngo nanasabe n'abantu bifashije amafoto yanjye mu bitari byiza please amafoto yanjye ku posting rwanda ukambaza mwaye mazamubwiye ngo jumu posting cyangwa singu posting rataga mureke mbabwire ejo nagize umunsi mubi najya mu nyine mbabwire ko ubuteka mutwe burahari kandi bureze murabizi njye mbabwire ibintu byinshi kandi nyine mugasanga nibyo iyi video ndakeka ndi kugana ku musozo nzanakorera n'indi video ndi kubabwira ibintu byinshi nyine mwagiye mumbaza cyangwa se mwifuza kumenya kuri njyewe impamvu rero ngo zino video mwihangane ndi no mu bihe bitari byiza mwari maze iminsi mwamurankumbuye none nje ndi kubabwira ibibazo ariko nyine c'est la vie thank you for watching ndabakunda cyane keep supporting me niba utarakora subscribe please kora subscribe kugira ngo dukomeze kubana murabizi ndabakunda cyane kandi mbifuriza ibyiza ndanabasengera nkuko mubiza turi mu muryango mugari kujya muhora imana azaza akomeza abane namwe mukomeze mutere imbere mwagiye mutare imbere kumva imana ibarinde I love you so much.